Hari abantu batibagirwa byoroshye. Yego rwose birashoboka cyane. Ushobora kumara igihe kinini cyane utabonye umuntu ariko akaguma mu bitekerezo byawe. Nibyo koko birashoboka cyane. Kuki bamwe batibagirana? Ukuri no kuri uyu munsi ngiye kuvuga ibintu 7 bituma umuntu ahora gutekerezaho even niba mutari kumwe buri gihe. Wicyo usabwa gukurikira video kugeza ku musozo ukarushaho gusobanukirwa ndetse kumenya byimbitse, kubera ko ino video irimo inama ndetse irimo n'udushya twishi. Wicyo usabwa kuyikurikira ukamenya ndetse byangombwa ukabona wabona ino video hari abantu benshi yafasha ukanishinga kugira ngo abantu benshi babyungukiremo. Niba munyemereye reka tangire ikintu cya mbere. Ikintu cya mbere bitega amatwi by'ukuri. Abantu benshi bava kugira ngo basubize, ariko iyo umuntu atega amatwi by'ukuri ntagapfa kwibagirana, kubera ko kumva feeling z'umuntu, kumuha attention ndetse no kumwumva display biko connection ikomeye cyane. Bikere yuko kwibagirwa umuntu biba bigoye, kubera ko bagukwiye kunzira kumwagirwa bigoranye cyane, kubera ko umuntu akwituye neza ntabwo apfa kwimagirwa. Imyaka yashindi gataha kumwagirwa ntabwo bipfa gukunda. Muri baranditse ngo umuntu wese wutire kumva kandi atinde kuvuga, aho niyo buri 19. Gusa rero byaje twese twabikurikiza, gusa abishi byaratunaniye. Nayo ikintu cya kabiri, iyo umuha amahoro. Abantu benshi bagirwa stress, drama, ariko ntibagirwa umubahaye amahoro. Amahoro ni ingenzi mu buzima bwacu bwa buri munsi. Amahoro ni kimwe mu bintu bikuru umutima cyane. Gusa imitima y'ubu ngubu usanga ubitse inzika, ubugome ndetse n'ibindi bibi. Ariko baye byiza twabyina, kubera ko izo nzika ntacyo zimaze, ahubwo nizo kwangiza ubuzima bwacu ndetse n'imitima yacu. Naho gatatu, confidence yawe. Confidence yawe ukura attention cyane, kumuvuduko uri hejuru cyane. Umuntu wiyubashye, ufite dedication, ufite respect, ahora yuko itega, kubera ko biragwa yuko umuntu wiyubashye ufite ibyo byose ashobora kwibagirwa. Bebe byose umuntu akoze icyiza abantu bahora bamwibuka, kubera ko umuntu iyo munagukoreye icyiza mugahura uhora ikimwibukiraho. Naho kane, iyo umusesa kandi akishima iyo ari kumwe nawe, emotion nziza zikurura memories zikomeye cyane. Umuntu wishimiye cyangwa se umuntu wishimanye nawe ukamusita cyane, mugaseka cyane, mukumva mwisanzuye, biragoye cyane kumwibagirwa, kubera ko yuko inkundo zanyu zawe cyangwa se imitima yanyu yahuye, urukundo rwawe rwo bigahura, bikora icyo bise one love. Kandi inkundo zawe kugira ngo zazicangure biragorana cyane. Niyo mpamvu rero kwibagirwa bigorana cyane, bidapfa no gukunda. Naho gatanu, itandukanye n'abandi, originality kurura mu buryo bwo kuvuga. Caring yawe, energy yawe bishobora gutuma umuntu ahora kuzirikana, kubera ko kujya neza niba utitabora ntihandi uzasanga uhure n'umuntu ku muhanda akakugororera mu buryo utazi, ukumva arakubwiye ngo weho wankwiye kunzira uri warabyibagiwe. Byo kuna kubaho, gusa bishi tukabyirengagiza, ariko nyuma kugira neza niba utitabora bibaye bise ko tubikurikiza, kubera ko ni ingenzi cyane, kubera ko kandi bikanagoboka. Naho gatandatu, iyo mwerekana urukundo rw'ukuri. Abantu benshi bahura n'abantu ba fake, kandi hene mbi inuzirikaye yawe, kubera ko izirikaye yawe yamico yayo yicenyeza muri yindi bikarangira bibaye kimwe, bikarangira yanuje imico mibi. Muri bihe haravuga ngo mukundane bivuye ku mutima, cyangwa se mukundane bivuye ku mutima. Aho ni Petero 1:22. Buri rukundo ni ingenzi cyane mu buzima bwacu bwa buri munsi. Usibye rero hagati y'abantu babiri bakundana cyangwa hagati y'umugore n'umugabo, buri wese yakwimvishemo urukundo, gusa abenshi byatunaniye. Naho karindwi, iyo utari easy kuboneka buri gihe. Rimwe na rimwe maestri noya ikomeza umuntu gutekereza. Iyo ufite ubuzima bwawe, woruzi zawe ndetse nuhora available buri sekondi, umuntu ashobora gutekerezaho cyane, cyangwa se umuntu ashobora kugutekerezaho cyane. Ukuri nuko abantu ntibara bibuka byuti gusa, ahubwo bibuka ko wabafashije kubumva, amahoro wabahaye ndetse n'urukundo wabahaye. Muri bihe haranditse ngo ijambo ryiza rinezeza umutima, aho ni Imigani 12:25. Rero umuntu mwiza genuine kandi yubahe abandi, kubera ko ikintu cya mbere ni ubwumvikane.
gusa abenshi byatunanira ko bibaye byiza twabikurikiza kubera ko kumvikana cyangwa se urukundo ntako bisa. Ariko nanone kagira akantu mbibariza, hari umuntu wigeze kuba ataribagiwe na gato mu byo twavuze? Nyandike muri comment niba uwo muntu ahari cyangwa se n'ibyo yabinyuzemo. Ariko none iyi video izakurikiraho izafite emotional cyane, tuzavuga ibintu birindwi byinshi turasite muri relationship. Mbibutse ko cyane bitwa kutavugwa ari cishwa bigaraganye n'impundo ndetse n'ubuzima. Kanda subscribe ukarero kunzogera kugira ngo utaracikwa n'indi video izakurikiraho. Nk'ibisanzwe ni Prince Umuragwa.